none ngenda ndashaka kujyomba bwire ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo kumenya amakuru kuko ari bo bazatega amatwi umukada yego gikada yego none twakinjiye mu makuru twinjire iyi ariko nawe ni Matayo yego none si ibintu bimaze iminsi bizenguruka ku mbuga nkoranyambaga si byo duheraho yego duhere kuri BAMENYA na SCOVIA mbanze mbabwira ibyabereye i Butare yego ariko nituze guheranwa nabyo kubera ko hari yakuru wa mwana yaje kumukorera anniversaire ndetse hari abantu yategeye indege guturuka mu Bubirigi ibyo byamaze kumenyekana ariko izo nkuru zose ziyobowe n'ibihembo by'abasineaste muri Mashariki byamaze gucimaka uziko natangiye nkubwira kuri phone ukuntu Lady Gaga yari yiteretse ariko ibyo ni imyambarire na appearance noneho nyuma yo gusaranganya ibihembo uwitwa Bamenya namenye igitendo yamaze gukorera leta waruzi ko Chita Magic nawe yiteretse kuri podcast waruzi ko ibikoresha akoresha hariya kuri iriya podcast byaguzwe na parewe reka ndekure ikiza parewe umujyo wanje nuwo gutohoza parewe harya si muyoboke se oya hoya wachita ni Sabe harya bwa mbere mu mateka chief editor isobwe yawe Alright, JALAS Official TV nanone kandi turabasuje twizere ko mumeze neza cyane aho muherereye twizere ko muri amahoro. Dani afashe ahere hasi kwa kundi ushize yabigenje. Oya so oya. Oya ndakwereka kuroro uyu munsi umuhondo wiganje mu buzima bw'umukada. Gagikada se Yesu wewe uri kunongora ja. Nikoye. Ewana ku gahondo kabisa. Ndetse na keru umeze neza cyane ndi kubona uyu munsi umujyo n'uwuhese ubwo ngubwo ra ubone nkunda kubisanisha no muri siporo akenshi none se Man City bari kugaragura ntago wasobanukiwe none se WhatsApp yayigaraguye suzi ko ngendana na gahunda za visit Rwanda barabimenye ngo Arsenal si babimenye barabimenye cyane wese uri kuyi wowe uri kuyi kurese simbizi nyine bivuga uko bizi ndikuraho aya ni Arsenal twarazwe ikipe rwose igomba kuba ya kabiri tukiyakira ese kera Arsenal mu mihondo ya za Haibarura yisobanukiwe ndi kubera iki imihondo ndayibuka rwose yasuye yambaye nk'iyo mihondo wambaye mukura seyo mukura mu mihondo nayo kandi koko none gahunda se ko ari ukugira ngo dutegure ibyo tuvuga kurusha ibyo twambara gikada nukugira ngo tutagayika kameme nituza kuri kamera nanone abantu babone ko twoze ariko turabanza tugategura ikindi kandi ariko nababwira uko icyumweru kimeze nabonye n'abakunzi bacu bavuga ati papa Kamba rero arakurabagiranishije iyo wasesekaye ntibamenye ko ari Dani umusare se genda nzenguruka muri Kigali oya ntabwo uzi ya office ntabwo usobanukiwe papaka ndayisobanukiwe Yesu uyu musare uri ku mundo hahute n'umukada gikada ariko nanone turishimye ariko se Dani uramubomora kuko ntabwo banyandikiye se ngo nze kumurega kuri papa Kamba mbatize papa Kamba akoma amashyi biguru nte ngo baramubonye ntiyakibaza abarizwa muri edini ridakoma amashyi hari amadini ari ibucece mu gace badakoma amashyi idini rya Dani oya ni bucece ni twa tudensi tudahinduka twaye menese ariko tandebe ijisho ritari ryiza nukuri papa Kamba
Jyo nambwira ariko ukuntu weekend iri kugenda. Weekend abantu bamenye yego uburyo ibipanze kuri wowe kuko urumva hari abantu bibaza batese umukada arabanza akanyura mu rusengero agasohoka ajya kure umupira agahita akata mu basani ko byose tuba twumva nta hatikoza. Urakoze cyane papa Kamba, ni ikibazo cyiza cyane ariko nigeze no kubitambukaho back in a days ndi kuvuga ngo gikada turabanza tukinjira mu makuru tukamenya amakuru ari kuvugwa ari hanze kandi ubuzima bwose tubamo burya amakuru ya politike abatureba kumenya ibikorwa bitugenewe tukamenya izo details zose ibyo biri basic yego byagakwiye ko buri muntu wese aba yisanga muri ayo makuru. Erega ubundi baravuga ngo Yego. ako basuze forum wabasuza rimande yego anemisme kwashiye rukori kagukindura yego ariko ufite amakuru yego cyane cyane ariko iyo bivuye aho twinjira muri kariyeri noneho twagiye dukunda twagiye tubamo twagiremo ibyishimo iyo nta yindi kariyeri ni ya siporo imipira noneho burya ntaramenesha umuvandimwe buriya ubuhamya nari no kubutambutsa nabwo nkanasobanura ni urwo rugendo twaciyemo nibyo ariko ibyo birangiye warweme ari ikintu oya uriya yananiwe gusobanura neza ezo umupadiri kubira ngayo nguko ubwo rero ibyo biri priorite kimwe kiri basic kuri buri muntu wese ikindi ni hobby yanjye ni ibintu nisangamo ariko kandi muri iyi showbiz turimo iki kibuga turimo hari ukuntu nanone byagenze neza muri showbiz kurusha izindi secteri ariyo mpamvu noneho iyo maze gutoza aho hose mpita mvuga ngo hari ahantu ndi bukura iki mukada yego nkahita nijandika nkahita ndondosha nabona imyandiko imaze kujya ku murongo kabomora we kare ubwoba wita bunamira nkahita mvuga ati Yesu Kristo wa Nazareti se tugendane n'amavanjiri nkaba ninjiye mu mavanjiri ariko mfite ubwoba mvuga se nta jisho ribi ese Yesu yandebye ese nukuri bibaho bitewe n'ibintu tuba twirirwamo n'ibintu tuba dusaba kwisakrifia nuwo murongo nyine umunsi wanjye weekend yanjye akenshi kabisa nuko ibintu biba bikurikirana kandi mbona ngiye bindyohe cyane ariko nanone ariko ubwo ngubwo n'abantu bubarabuye kuko hari ukuntu abantu bajyaga bibaza batari ku mukada abaho ati buriya ni nkaho ubunatubwiye bijyanye ni gutyo no gukurikirana ko uri ekenge cyane kandi tugendana n'imirongo migari y'igihugu yego gikada wanyemereye se nkabanza nkakubaza gatoya mbere yuko twinjira muri mu nkuru nyamukuru y'uyu munsi yego ubundi sinari ndahangaha cyane ndakubwiye ni imfura zigukunda zikanda kuri ofisiyeri yego zigomba no kwiyabonesha mu buryo burambye ntiwabonye se yambonera ko hari ukuntu kandi ari ibintu bihoraho kaba umuterankunga uhoraho monthly warabibonye yego akubwira ati hagiye kuba Youth Connect ariko kandi hari urubyiruko rwinshi muri Afrika rugiye kuzayitabira kandi bavuga ngo bazanatambuka Urban by City Bro mbese bagutera iteka ku mugani w'ababanyi warasobanukiwe narasobanukiwe rwose ndetse nabonye na gahunda yatangiye cyane cyane kwakira nyine samukoruzi oya inama igomba kubanza ikaberereka none abo bavandimwe bakumva n'ikirere cyo mu Rwanda ubundi bagatangira bakanakubaza imbuga nkoranyambaga zawe zimeze neza yego kandi nanone twibutsa abantu ko yari Africa Summit ku nshuro ya 24 ariko iyo siyo nkuru ibyo nyine kankwiyumvishiriza hagatoya urebe ukuntu urubyiruko ruri guhabwa agaciro abantu bari gusapotinga nganyinjije muri showbiz kabaye oya ntabwo turinjira mu nkuru turi mu kayintero gatoya kugira ngo ndebe nimba warakurikiye ariko nanone ni inkuru twabonye ko urubyiruko abajene bo muri Gens Comedy batangiye kugenda bitereka sinzi nimba wabikurikiye nabonye merci wakurikiye
Merci ko yaciye impaka, yaziciye cyane. Merci ko yiteretse, Merci ya ariko Bobo. twagiye tubivugaho ibintu byinshi tukanavuga ngo Merci afite ukuntu iyi platform imaze kugenda abantu benshi bayubaha. Ino meet me tonight uburyo abastari bamaze kugenda bayitabira, ubona ko ari ibintu bikomeye. Yego, sinzi nimba ariko turi kugendana. None ni gute muri iyi nama mpuzamahanga bavuga ngo dukeneye n'iki gisata, noneho twari tumenyereye abahanzi twabonye ba Rine Sano baperforminga neza. Nagira ngo nze kukumvisha gatoya kuri Merci kuri Merci ari kubomora ko yabyitwayemo neza ra cyane yabyitwayemo neza, ariko nyine tuba tugira ngo tunabibutse na gahunda nyamukuru zabaye hano mu mujyi. Yego, nizihe gahunda zabaye mu mujyi? nizihe mukada? Ni inama nyine nkuru. Yego, ntago twayitambukaho cyane ntago twayirenza ingohe, kuko urumva urubyiruko aho ngaho tuba twisangamo cyane, tuba twisangamo rwose. Noneho narindi kubona nyine abantu banabihuza n'iyi bike yabereye i Butare, warayibonye? Iyi yarimo The Ben na Scovia ndetse na Muyoboke. Numva aribo mazina manini nabonye cyane, manini kandi yazamutse no kuri plateau. Ibyo tubiherewe by the way duheraho ngaho mukada, duheraho ngaho niwe ubizanye. Duheruka The Ben ari Chicago, you know. None nahise mubona tumaze kwijandika se tutarava muri oya uratse gatoya, si duhite twijandika guri uzanyemo ibyihuye. Yego, ihuye mba ngiye kubona na The Ben, mbona abantu bari kumupostinga ari benshi bati The Ben w'umuhinde, The Ben w'umuhinde, kubera we ya misatsi. Yego, ya misatsi. ndavuga ariko se The Ben ikinyamakuru cyashatse kumusebya twakoze wari wamwenga ari katikati. Ariko nanone urongera bwa mbere uribuka ko muri breaking uri wazanye The Ben yari yamaze kurira rutema ikirere. Yego, ndetse ugaruka utubwira ko na Pamela yamusanze Chicago. abantu barambwiye ngo ibya Bulldog barabikase barandahiye barantahuye baragutahuye. Erega ntago ari njye jyenye n'umuhaba, nawe uramuhaba. Erega ngo ntago ajya yiburira. Urakoze cyane. Ari abantu ukuntu baba babifashe ubwo bwagutamiye bwagutamiye. Niko ngiye kubona mbona Ben aricaye kuri pano ari kuvuga ati ngange Ben, you know. Siyabivuze se ririmba kakaririmbo kari ukuntu uhita uzamuka mu karirimbo akaheza kakani kasi kose kosa ryaratambutse. Chaka ko dukatana kejiye ima Tesla. Taiga G Taiga B turamusuja Taiga B ariko se yego kadanyemerera reka ninjire utubwire neza ubwo nyine twaninjiye hari igihe abantu baba confused babase mukada ko yaje tubwira ko The Ben yagiye yari Chicago tukaba tubona ari katikati ari Huye. Ibi ni ibiki? Yego aranabivuga ati ngewe nabaye USA kubera impamvu, you know, ariko right now mba mu Rwanda, you know. Yarabikumfirime. Yego, hari n'impamvu ure abari banabimubajira. Ubwo se ninjire nyaboneka ntibize kuba umwandiko nyamukuru kuko turacyafite ibindi turi buganire. Yego, biracyahari sinema. Muri sinema nabonye ibihembo byateje saga. Reka nze twinjire. Kanze twinjire. Yego, urakoze. Nagira ngo twongere tugaruke gatoya duheri Huye n'ubundi twari duciyemo duhereye muri Youth Connect. Kandi nanone byagenze neza, nashaka no gukomoza kuri Merci bana performinze neza kandi koko ni connection y'abajene nyafrika biga ku mishinga migari. Ariko nanone byabereye umunsi umwe ni byabereye Huye nyine muri Grand Auditorium. Ariko nanone Scovia aza no kubitebyamo azamuka kuri plateau avuga ngo tugire flexibility, kumenya kugendana n'iterambere technology. Kera batwigishaga itangazamakuru dukoresha amamashini yenda yara ya kera, ariko ubu ngubu menya uburyo nk'uburugero numvise ijambo ry'umukuru w'igihugu
w'igihugu nicaye aha kandi no muri iyi nama ariko nanone nabyumvise n'ibyabereye muri convention ni ikintu gikomeye twabonye ko hose byagenze neza imbwirwaruhame ariko aza no kwitsa kuri The Benati kubera iki mw'abanyeshuri mwe twagiye kubona tukabona umwarimu wanyu arahagurutse aje imbere ntimumukomera amashyi menshi ariko The Ben uririmba uryama akabura ibitotsi we nkabona mumukomera amashyi menshi kukagoroye se ako karongo nyine ni ukujya tudakomereka Gikada kabisa yego usinzira ibitotsi akabibu ariko nagira mbibutse uburyo iki gisata cy'abanyamakuru bari kugenda bitereka imbonera batubanjirije abantu batumotiva umunsi ku munsi barimo Scovia mama Scovia Mutesi Scovia cyangwa mama urwa Gasabo by the way twamuvuze ibintu byinshi bigiye gusora nizere ko agiye kutureba ijisho ryiza nyine akaduheraho yego na chief editor akamujyana wakoreye muyobozi umwe rukumbi wajyanye radio inyamirambo nta yindi mu mateka ugenda ureba ari chief akubaka etage akayishyira muri etage ariko kavuga ngo nta kinyamakuru mu kindi w'igikondo ntago twabye w'igikondo nyuma yo w'igikondo n'umuvugireho sha yagize ibyago urumva hari uwari urwaje madamu yari yaranze akazi n'ukuri n'ubu yakanze none w'igikondo hari ukuntu arekura imiriro ukabona ngo comment ngo ni 7 ukibaza ntago imiriro kaze 30 bitagize ikintu bivugaho w'igikondo aravuga ati ngenda rwaje sindi kuboneka bakwitabaje waberekitse ubu chief editor ngiye neza umwandiko wa Rugimbana Theogene urepete biriya bintu byarambabaje Rugimbana watsa amezi 6 mufiririzo utinyuke rega ubuhombeje amafaranga abazaza bakayamamazamo mu mezi 3 bakaguhera biriya bintu se naragushimye ntabwo nagushimye ariko w'igikondo yaje no kugira ibyago shano ndagira ibyago urumva baragabanutse ariko nawe jya uca inkoni zamba yenda ngewe hariya nibajya muri ya nyubako yo mu mujyi yenda nge banyigondera ariko wowe chief editor wabona n'ibikapu waramaze kubifunga nta wamenya mama Scovia rero yari iteretse ndagira ngo mbanze mbumvisha uburyo yakiranwe amashyi menshi biteye ubwoba umva igikundiro umva abanyamakuru urwego indirimbo yanjye muzi ni iyihe mbona hahiye kurusha umuhanzi uzanyemo kigondo murakoze cyane ngewe nzi ya The Ben ngo arasinzira akabura ibitotsi murakoze cyane ngewe buri mwaka inshuro nyinshi twahereye SFB na hano muri inshuti zanjye ntabwo yahereye SFB bahiga yahereye SFB bagira ati iyo nzinduka uko muri tuwa ndashimye tuza kuganira umva amashyi wumvise igikundiro wumvise urwego abanyamakuru bari kwiterekaho aba baratubanjirije baraduharurira ubwo natwe muturebe ijisho ryiza wari ukomoje kuri The Ben rero yego The Ben ni umuhanzi mukuru amaze n'iminsi nyine tubona ibintu bikomeye biri kugenda bivugwa murangiye na kiragiye kesiba naravuga ni wenda fata agize ibyago byo kuba bibaye Ben adahari yego ngiye kubona mbona ibaruwa ariko ndavuga wenda biri mu munyamategeko urumva hari ibintu bidasaba presence cyane yego ariko mbona mama sinye ngiye kubona mbamubonye yego mu majyepfo y'u Rwanda mu majyepfo bose yibereye murodi yego rwose hari amagambo ariko ndi gushaka kugira ngo tugendane yahese mukada tugendane ayo nayavuzwe nande oya reka nze nkumvisha amagambo ubwo rega ubu nyinjije kuri The Ben hari amagambo yagaragaye baburetse nyakumvishe gikada nyine yego abantu uretse two nayagezeho mbabarire erega
mba ngira ngo tugendane yego kuko tuba twarayitujagajaga reka nyakumvishe kubera iki kubera ko ngiye nawe twavuze amagambo akomeye ku matimu ntago ubyibuka tukageraho tukavuga n'ahantu n'iki ariko nanone tugakumira tukavuga ngo si ngombwa guhengeka si ngombwa guhengama si ngombwa gukabya kandi tumenye ukuntu tuvuga aya mabrandi manini atari uko turi busebya amato ariko amanini nanone atuburesinga afite imbaga nyamwinshi ayikurikirana tumenye uburyo tubigendamo nkomoza ku mazina atandukanye sinshaka ko tubitindamo ariko ndagira ngo tujye tubibutsa ni cye kintu gituma Dekati wakundaga Bruce Melody amwita igitangaza aza akamusebya ibyo nta wabikije na hari impamvu ariko sibyo none se sinavuze Godfather Melody ariko yavuze ko ngo yamwimye wibyinjiramo yabivuze gihorere nyine aba none ndabiyobewe Godfather ntago yari muri team ntago yandagazaga Karomba amwita yaye mazina za Shondo ninde wayasobanuraga n'umukada baburetse wumve rero ngo The Ben yakoze iki umva hano uyu ni Godfather The Ben uyigitangaza uri nshakuru mbi guy is fucking selfish kureba inyungu ze gusa kikareba inyungu z'umuziki wacyo ntunarebe ko ibyo bakorera umuryango wawe ubabaza urashaka bet aho ni kuri ya kaya ya The Ben nafata ubwo se sibyo bihe nyine twari turimo yego nibyo bihe twari turimo yego ubwo nagiye nkumvisha ukuntu hari n'igihe abantu bahinduka hari mu murongo barimo cyangwa se hari uruhande barimo simbizi bagafata urundi ariko bikaba ngombwa yuko noneho bavuga ngo reka yenda dutanga iyi message sinzi impamvu ndi kubitambukaho The Ben uyigitangaza uri nshakuru mbi kureba inyungu ze gusa kikareba inyungu z'umuziki wacyo ntunarebe ko ibyo bakorera umuryango wawe ubabaza urashaka kugira ngo ishusho nziza muri media The Ben w'imfura The Ben uranga utavuga kuvugisha induru ibirenge ngo dufatanye amana nk'iryarya yabishyize ku rundi rwego ra wabyumvise ariko icyo mvuga umuntu uri netre ubundi ngiyeho niho aho ngarukira Godfather hamwe yego nuko ntago agomba nanone kuvuga ngo nipanze kuzajya donc ndi umuntu wa The Ben mu gihe The Ben bitameze neza kubivuga byabimeze neza akabishima tugendane rero dushyuye twinjire mu nkuri bitubivemo none se jara ko we nawe uba kuri iyi mihanda The Ben ni iki yakoze cyatuma bavuga aya magambo ibyo byakomotse kuri ishu yafata yego none se yaramureze ntiyamureze ikirego cyaratanzwe inzego zirabeshya ibi rero twagiye tubicamo ubwo nyine ubwo haba hagomba kuba umuntu nakumira ugerageza akanayi nukuri ese ko nagiye mbivuga The Ben yigeze gufera umuntu bita Godfather aramushuka mwohereza voice yamutume yateguje igihugu cyose ngo ndahostinga The Ben ati rezo zacikaguritse ariko voice ntiyacitse iraza mu mujyo wa data iba yisanze kuri space ibaza umuhanzi mukuru utagira na utayamango manga ibyivanze mitubu baba we bakwishyure oya uri kunyumvira The Ben rero iyi nkuru urongera urayimbaje kuko ni inkuru itarabashimishije kugeza ubwo The Ben bimurenze nge namennye agatangira gupostinga ari Chicago yego ibyo nabimenye ndabyibuka ibyo bivaho noneho nza kumenya n'ibya Pamela noneho niyo nkuru yari yarahishe ibyo rero kubinsubizamo ntacyo bimaze ahubwo wowe ugira ngo tuganire n'abanyarwanda ubushaka kugira ngo dutange n'indi verisiyo ariko iyi niyo mpamvu mugomba kujya mukanda kuri Nino TV umunsi ku munsi iyi nkuru hashize iminsi 4 nyimennye mbabwiye ngo The Ben yagize gute ari katikati ikibabaje nuko mwenyewe mukuru yambwiye ko yaraye asesekaye ndi gusangira kakanyamaswa na papa kamba chief edit icyo kibabaje muri iyi nkuru cyonyine fata mike igeramere ntago bigeze bambwira ngo ntago yigeze agenda ariko barababara na timu yampamagaye turi kumwe ubwa mbere nyene ndakosora ariko nababwira ngo munyemerene nsoza inkuru yagiye yuriye ndetse ndavuga ngo aba misi ni mwiyakire nta udashaka igihugu cy'isezerano
ariko mena kuri nino nari ntaraza nyine kugira tubitambukemo nazira mpapuro twasomye yagiye guteresha kwa noteri yabikoze yarageze katikati kandi biramureba kandi bitwavuze ko hari n'ukuntu byica n'izina ry'umuntu iyo twumva ari wori gukorera yenda ibintu biba abantu ari wori kubafungisha se naba bafite imiryango n'abari abajama tunitsaho ngo nta muntu ukora ibibi gusa kandi mu gitabo cya Rex Kagame dusangamo ijambo rivuga ngo iki wiki se mukada dusangamo ikinyarwanda gitomoye kivuga ngo inkoni zamba inkoni zamba uzi icyo kinyarwanda icyo gisobanuye cibwe se oya nuko ngiye nkotinze gusa igitabo izo ni imvugo za kinyarwanda tujya tubona kandi no muri Bibiliya twagiye tubonamo umugani w'umwana w'ikirara yego reka twinjire muri showbiz aho twari dutambutseho gato twinjire muri showbiz ariko nanone nukuvuga ngo yego gahunda ihari nuko ubwo ngubwo nkomfirimye ko Ben ari i Kigali ariko Pamela kiri USA oya ntago Pamela akiri USA nk'uzagaruka uyu nguyu yagiye kugenda abyara umwana w'umunyame uri kubyumva icyo bisaba ariko nanone The Ben nyuma y'aha ngaha agomba kuhita asubira muri Amerika cyane ko nigeze gukora inkuru turi kumwe mbabwira ngo na timu no muri rusange bashaka ko The Ben aguma mu gihugu ariko blessing showbiz turamukeneye niyo mpamvu bagiye bamushakira kontra nyinshi zimuha impamvu zirenga 100 zo gustayinga iyo nkuru nitwayikoranye bageraho hari n'ukuntu bajyaga bavuga n'amafaranga atari yo basinyiye twagiye tubimanukamo baracyamushakira impamvu nyinshi zituma stayinga ariko nanone amakuru mfite nuko agomba kongera akisanga nyuma y'ukwezi kwa mbere hariya kandi nanone twavuze ku gitaramo cye ko akiri gutekereza uburyo umuntu bakoranye indirimbo ari we uzakigaragaramo cyane keretse abanyamahanga abandi araba yirimise kuri line up kugira ngo azaryohereza abantu iyi parikuru y'imyaka yose amaze kabisa yego katari mike hatari mike Ben ari mu basaza ba game ubwo nyine mama yake naga azaba ari imbere ngo nawe ashimirwe ibiheruka hari ibiheruka mu Burundi urabizi ko bari kumwe nacyagiye yaramuhamagaye muri show igihe yambaye wa mwenda yigeze kwambara tunyaruke jara tunyaruke mu makuru baburetse tutarayinjira mere gufite ibintu byinshi ushaka kumbaza reka nkwereke baba we twinjira muri sinema inkuru narayibabwiye oya baburetse yego iyi nkuru se sinayivuze ayo yihese buretse nze nyikwereke yisome na oya ibi ni ibintu twagiye duca merega wisome ikinyamakuru ndagusabye yego kuko kirakomeye soma amagambo hera kuri rimwe Medi yego Element yego Adrien Misigaro batanye mu bihembo bitangirwa muri Uganda yego aha some caption neza soma abanzi nyarwanda barimo Medi Element Adrien bataniye mu bihembo hip hop music hip hop ni high people Music Awards 2024 bitangirwa muri Uganda. Element atanye mu cyiciro cya East African Best Artists. Ha mu cyiciro ahatanyemo na Bien wo muri Kenya. Abanyatanzania barimo Diamond Platinum, Zuchu, Mbosso ndetse na Dramati y'Uburundi. Garukiraho nidutinde jara. Yego. None se izi si za nkuru twagiye tuvuga uburyo Element yiteretse usibye ko hagaragayemo nk'aba best actor mu ndirimbo niyo ndirimbo Medi yafatanyijemo na Adrien ariko Element yisanze mu cyiciro cyitwa ngo iki Best Artist wa East Africa harimo bandi bihanyanswa ko tutumvisemo babandi ayingiye nanone si shout Element isi twagiye tumupfaha nje nawe nkavuga ngo wamukize gatatu ariko tunamuha pole oya navugaga kane tumuha pole kuko muri Grammy ntago byemeye ariko niriya ni intambwe wagizeho ntibamubonye nanone ntibamubonye jara cyuvuga nicyo ko yateteje ko nabandi ngo babishakaga cyane none yatangiye gutitiza yisanga mu cyiciro kimwe na ba Diamond ngaho tubwire rero icyo The Ben wacu rero yakiriye duhite twijandika The Ben we yakiriye icyo muri USA abitinze ba Edikenzo yabitinze abantu benshi cyane oya se kabisa The Ben yabitinze abantu benshi cyane The Ben arakegeta nawe rwose yiteretse yakiriye igihembo kandeba izina ryacyo yego
abantu ndumva bakibonye rwose The Ben yiteretse ameze neza yego ni igihembo inundi yarahatanyemo n'abarimo mbonyi ntago ari guhatana buriya mu gihembo ntago babamo guhatana ariko ni muri African Entertainment Award US 2024 ngayo nguko rero yabaye umuhanzi mwiza wo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba amajyepfo ndetse n'amajyaruguru ya Afurika mwabyumvise Best Male Artist East South North Africa Tiger B kinyamakuru nyine naza kugisebya cyanditse ngo nacyo cyarasebeje ngo inkweto ihengamye ya Tiger uravuga kira oya kumira ngiye byanambutse mu maso ariko subwo iyo niyo nkuru bari kwandika hariya oya hariya nabone reba iyo Emirene yashyizeho soma caption kuri mayi twinjire ku nkuru yashyizeho ya Scovia na The Ben yashyizeho caption ivuga ngo iki turebe yego caption iragira iti yego awadi ko mbona ziganje hano ndebe iyo nkuru uri kumbwira ndi kubona ntari kuyigeraho ni yejo niyo ndi gushaka ndi kubona ibyinshi cyane ibijyanye na za wadi ko ntari kuyibona mubyeyi ni kuri YouTube yaraprodinze bwa mbere mu mateka sose babana bajya gusebya ngo yarabakumiraga ngo nibajye gukubaringa reba kuri YouTube kera kabaye ko Mutesi Scovia akora ibitangaza Ben imbere y'abafana yego si ibyo se ibi kina playing twumve tiza oya tiza ndayizi yireke irimo ibintu byiza ibya byo kuvuga ngo ngarasinzira ibitotsi akabibura se reza ibyo nibyo binamukoreye oya nje sinzi ikintu nyine oya injira va muri ibyo ngibyo wizenguruka unyura aho ngaho icyo cyo twumvise cyo Ben arahari ahubwo wowe oya iyo nkuru ariko twarayikoze twigire muri sinema duherese ku mugwiza atunga Ambassador ALLIAH abonye ikirori se yakoreye umwana ikirori kiriya kirori nabonye cyangwa babamenya ni icy'umwana inshuti ze yego buriya ni ko nabonye cyari cyakasamutwe cyari cyakasamutwe wabonye abayobozi bari bakirimo wabonye Sadate kuri tabure doneri n'amasamu wasobanukiwe bose babwira ati ndabakunda cyane biriya bifite ikintu bisobanuye mu bucuruzi na showbiz ntabwo ari ukabuza inshuti ze yego wakurikiye ariko noneho hari umuntu ngo yategeye ikiva mu Bubirigi wamusobanukiwe ngo aje murebe inkuru muvuze se ko ahubwo ngiye ntago nanzi waje avuye mu Bubirigi straight hari amaze igihe mu Bubirigi kandi ngo ari kwitegura guhita asubirayo ninde se amwita Aline Gahongayire ngo buriya yarakambitse nyuma yuko mumuvuze ibintu byinshi babimuvugiye hiki nawe yarakambitse sukarura mukozi waje ngo aje mu kirori cy'umwana wande wa ALLIAH yego wa mwana afata yavuze ubwo se si we ubwo se nyine si we nyine byari byo byose ubwo byari byo byose ako ntago umenya yagaragaye nawe ntago yagaragaye ariko icyo gihe byaye hari amafoto kuri decoration ubona ko ari ibintu bihenze cyane yaragaragaye kuri decoration yego kabisa ariko nibyo umwana wakeneye privacy nini cyane mwana n'uwo mu gikire cyane ko Kigali Boss Baby tigaragaje ntabwo ndayihabuze wa mugani niba ari ko se burabisobanuye ishwana inshuti yawe niyo mwanzi wawe se wa mbere oya yenda nukoresha oya sobanura nukuri umuntu mwagendanye cyane ni mumena amabanga yawe umuntu mwasangiye cyane none se buriya Gahongayire yari inshuti ya ALLIAH buriya cyane je natungu ko iyo nkuru narayikoze ndi kwa prosha inkuru yo ku bya Bishop Harerimana yego nawe yari umuntu we ariko nza kumenya amakuru ko yari ari mu Bubirigi nza no kuyikora hariya kuri nino ariko nyine natunguye nuko banabivuze barapresiza ko yajaje muri icyo kirori atagombaga kukiburamo ubundi agahita yongera agasubirayo ni ibyo ngibyo rero ndumva ari fresh icyo twabwira ALLIAH ni ubwo se twamubwira ngo iki
ntacyo twamubwira kubera ko umwana ntago ari muri showbiz ni ukujya tubabwire bimwe mu bintu byaranze ariko se sinabonye babyaporodinze babyaporodinze suzi ko sura wabyaporodinze ari we wari umuvugizi wa Kigali Boss Babe yego subizi igikora oya udasebeje nuko cyane pe gikada twinjire rero twinjire breaking news oya ntago ari ahangaha wabonye ibihembo byaraye bibaye nabibonye ibyo ngibyo niho nshaka byiki ibihembo bya Afrika mashariki Afrika udahereye kuri Afrika kubera ukuntu ari muza Afrika nyine mugabane n'uburyo interpretaga basobanuraga mu zindi ndimi ariko ngewe nagira ngo nitambukire ku bantu batatu kugira ngo nototere breaking news yanjye tubanze dushima aba bantu kubera iki kubera yuko basaranganyije ibihembo ntiwabibonye se hari umuntu utabibonye none se na kibonke wabonye batahimbye award bayimuhaye rwose bayihimba yiki bayihimba yego ngo bicaye ngo nka B1 ngo bamurebera igihembo ngo cy'umuntu ngo biyumvisemo yabivuze muri speech ni nyuma yaho bamenya yari amaze guterura yego uri kumva pasava yateruye dushatse twanabitandukanya kuko bahembaga ama TV series bahembaga abo kuri YouTube wabonye ko Soroba yigaragaje hari n'ukuntu bahembaga ba actor mu gihe Papa Sava we yaje nk'umu director wumvise isaranganya Papa Sava yaje nk'umu director mwiza yego bamenyaza noneho nka best actor ariko muri TV series yego noneho bashaka icya Clapton ngo nabo baricaye ngo barareba ngo bamureba ijisho ryiza ko babonye ko mbere yo kukimuha hari n'abantu babanje kwihuriza hamwe kugira ngo berekane ko ari we bakigikiye yego si ibintu byiza se nyuma yuko acimaka kuri red carpet yambaye nk'abashumba rwose tuvuge gutyo akubwira ati ariko Lady Gaga yankomfirime Lady Gaga ndese ntabwo wamubonye ndese yanyemeje Rufonsina ye makiyaje makeup imisatsi ihagaze neza adingisha yinyonga hariya kuri oya Rufonsina n'indi kariba ko nabonye n'abaperi n'abanyambo bari babomoyera nyamba yageze hararambirwa bamuhamagara kuri stage ngo yifatanye na Soroba muri The Forest aravuga ati shaka ariko boss we bamuhembye nawe twinjire rero kuri breaking news yego amakuru maze iminsi narumvise kuri bamenya nawe wahawe igihembo nawe ukomeje kugenda blessing igihugu agendana n'imirongo migari yego ntubizi isahanu umukada nyemerera tugarukaho twari twatangiriye n'ubundi abantu babonye ikiganiro cyatangiriye aha tujya hanze imvura iranga turagaruka ariko wari ukinjiramo tubwira neza ibintu byabamenya yego ariko bamenya ibyo byose byaturutse ku bihembo ejo bundi nibwo nakubwiraga ibya Kiramani ndi kukubwira uburyo yafashije abantu benshi uriya ni dadi erega Kiramani ni dadi kandi noneho ubushize twanashimye content asigaye akora tukavuga ngo uwitwa Kiramani yagiye blessinga no ma brand niyo mpamvu Soroba yatwaye movie nziza ya The Forest aramushimira tuza kubona na geste ikomeye yo gupfukama bimwe tumenyere byitwa guterera ivu umuntu Soroba yatereye ivi Kiramani arabikwiye ama brand yagiye ayafasha yagiye ayasupporting atandukanye twabonye ba Mitsutsu aba ba Soroba niwe wabakoze ba Nyambo bansabi bari muri genge ye uje tumena n'ipinda bari gukora muri Gens Comedy ubwo nyine Pirate nawe ngo ari kugenda yitereka muri Gens warabibonye Pirate wa muhungu wa Rugaju rigani uriya bikesha ngo ari movement Rugaju yamufashije ibyo byose rero byabamenya nashaka kwinjiramo ngo mene byose turabikesha ibi bihembo byatumye mvuga ngo ninde musineaste turi bupiking uyu munsi mbabwire breaking news ye bamenya rero yakoze iki tubwire rero ari kugenda blessinga atese gahunda za leta imirongo migari ya magambo dora tuvuga ahangaha none rero muri wa mujyo ati dukeneye ko noneho mukadujya witereka ukamena breaking news ariko ukazana verisiyo y'uwo muntu yego nushaka uzana ijwi ubwo kurikira uburyo mba nakomeje ngenda ndondosha ariko bamenya uyu kavukire wanga urabizi ko nyine n'ibya Ramadani n'ibiki yavuze n'ubuhamya bwe n'ukuntu yaze kwisanga mu basilamu ariko n'ubundi avukano mu biryogo yego
mu karekare ubwo ninjiye mu midugudu ubwo n'amasibo ndibuze kuyinjiramo maze igihe kinini maze kumenya amakuru y'uko ariwe wagize uruhare kugira ngo ibiro bya mudugudu ubu ngubu hariya mu karekare bibe bimeze neza bikeye babikoreremo neza urumva iyo impact ntabwo yari yo nkuru ibyo ni ibintu maze igenza ayo makuru yego none aza kwimuka rero urabizi twin house banashutingiramo na filime n'ibiki urabibona ko ari aha hasi kuri iki kibuga n'aya mashuri batura urahazi hari hasi hano muri Kigarama ntabwo uri gukurikirana umva ni makuru rero natohoje reka abantu ba blessing igihugu bagendana n'imirongo migari babona umugisha reka ibyabo bigende neza reka kuko nizo award baziterure baba babikoreye namaze kumenya ko nubundi naho yagiye yimukiye hano Kigarama muri aka kagari nubundi yagiye abona akeneye kongera gushyira itafari muri aya manama bangaruka cyumweru urabizi inama ziba zigaruka ku mutekano ibiki kandi none hari umwe mu bastari bari muri ako kagari azwi ku rwego rw'igihugu aragenda ariyemeza aravuga ngo dukeneye ko nitujya mu manama none tuzatwicara ku ntebe nziza za plastike zazanywe n'abamenya wabyumvise urwego rwe kandi noneho ngo saho honyine ndi gucukumbura iyi nkuru nahise mvuga ngo reka mwihamagarire mbaze nza gusanga hahandi mu karekare yafashije kugira ngo n'ayo mazu kuko ibiro by'umudugudu bikorera mu mazu reka mbyita yabamenya ubu rero yaravuze ngo narakize nateye intambwe aya mazu yose ngiye kuyaha abafamiliye bajye baba ari bo bayakontorora none nge nikumire muri blessing yanjye nukuvuga ngo na ya mazu naje kudondosha umwandiko ko nari maze iminsi mbizi nsanga yamaze kuyegurira famiye avuga ati none se umukadu ugiye kurekura aba rero nibo bantu dukeneye ko ba blessing igihugu bamenya gahunda bamenya icyo dukeneye igisabwa bakagikora nibutsa amagambo witwa Papa Sava yavuze kuri Kiramani avuga ku bya Nyagahene ni rya rindi bavuga ngo irya mukuru riratinda ntirihera nyabuneka uri gufasha abantu ba nyina wa Mbogo ba Mukarujanga twabonye ba Nyirankende ba Nyirakanyana ariko se Nyagahene ko twamutestinze yatunaniye ko bigoye ko biruhanyije yanga kubyumva ubu na ya mauto ekore na breakinze nayo baramubuze ngo yige wabyumvise none sinema yatitije abonye ariko ko basaranganyije ibyo tubiveho nyemerera twinjire mu buhanuzi nashaka iyi nkuru nza gusozanya n'ubuhanuzi ntago hanuriye se niba bitesheje agaciro ndategereje ko busohora I receive none se nta rindi jambo turi bwinjirane mu buhanuzi yarisome oya sindi soma ngerega mba ngira ngo dukore freestyle erega twarabwirijwe twaciye muri za Sunday school ubu nta majambo tuba twarasigaranye mu mutima oya ntiyabura none se nk'iyo tuvuga ati yenda nko muri zaburi twajyaga dusangamo amagambo sinibuka nk'iyo zaburi tidushima Imana kubw'imirimo n'ibiki oya tuyishime dukoresheje twabasomera nko muri Yohana hashaka ahantu dusoma kugira ngo muri Yohana igice cya 14 urumva ega mba nshaka utuntu twasigaranye mu mutwe umurongo wa 18 yego urumva ariko uwo murongo nyine ngo ndawutura abafana b'umukada uravuga ngo sinzabasiga nk'imfubyi ahubwo nzazaho muri oya se nuko nguko usomye oya ntabwo uzadusiga nk'imfubyi ni Imana yari iri kubwira umukada cyangwa niya n'abarokore muri rusange gikada reka ngutere story abantu bawe bari baragize ngo ntibazongera kukubona oya asa umukada kumira oya jya wabwira rega reka noneho nkubwiza ukuri byara reka nkubwiza ukuri banakuye hafi basanzwe badushyigikira badukunda bakunda uburyo tubaganiriza bakohereza imbuto uburyo tuba barebe niba utarabye ari umuvandimwe uri hakurya hariya ni muri Michigan muri Michigan by the way Michigan leta 3 za mbere muri leta 50 zifite zakiriye impunzi nyinshi munyemere nkoresha iryo jambo iya mbere buri hani Michigan izi mbere yitwa Kentucky na dondosho buriya na Arizona naje gusanga nayo ngwiri imbere ya Maine ariko nari ndimo ndondosha rero
ese reka ngutere story yego ubundi rego mukada nukuri ureba nk'umubyeyi aha reka ntanga urugero kuri papa Kamba yego subona ukuntu wabyaye akana k'agakobwa keza k'akamisa yego reba ukuntu umupapa witeretse iyo umwana we w'umukobwa ari kugenda agera mu gihe cy'ubwangavu agira ibyo apfundura n'ibiki arabagirana ari umukundwa kaza dore ko abakobwa basa nabazi akaba ari hariya yariteretse ariko papa we ahora amugirira igihunga avuga se ageze mu myaka mibi ese iki kimero cye se insore ziri hanze ese uri kubyumva ukuntu uwo mwana aba ari umukundwa kaza kuri se kimwe n'umukada umukada nawe ni uwacu ni ukurara bomora ariko nanone asuye umwana wacu kugira ngo azanduzwe azangizwe n'ibiki nago buriya umubyeyi wa nyawe amenya ukuntu agira inama umwana kandi akayimuha mu gihe cya nyacyo hatarabaho n'imitagihe ku mwana w'iki w'umukundwa kaza ari hane uyu mwana wanjye atazagwa mu mahwa reka mwereka ari ibinogo hakiri kare ntabwo ari ibintu bibijara mutanzeho urugero kubera ko nawe wabyaye misi niko bimera rero iyo umuntu nyine ari kugenda nawe aba n'imbonera aba hagomba kubaho n'ibyo bintu kandi tubyakira neza iyo flexibility n'ibiki aha urakoze ku ijambo ry'Imana nyemerera ntambuke ku buhanuzi gatoya nimara kubuvaho mite nkubwira andi makuru ukeneye kumenya ku banyamakuru ninde wundi se uzababwira amakuru reka nyahereho noneho dusozanye n'ubuhanuzi ngenda waruzi ko ibi bintu by'amapodcast mwatangiye nturi mu babitangiye ntabwo mbari warebeye habanje Bakiti abahaye akazi coga yego abaramushutse ati coga wigenda gutyo yego ntibyanze yego ubu none amapodcast twabonye regana bayago bazana amapodcast baserasiye sinabiciyeho yego na nyuma yaho ejo bundi twongeye kubona inkundura duhita tubona utangiye kwitereka udondosha n'abandi banywanyi bawe bose bararekura waruzi ko Chita Magic nawe yiteretse kuri podcast yego waruzi ko ibikoresha akoresha hariya kuri iriya podcast byaguzwe na parewe reka ndekure ikiza parewe umujyo wanjye nuwo gutohoza parewe harya si muyoboke se oya hoya wacita ni Sabe harya bwa mbere mu mateka Chief Editor isobwe ubwo turamenya uwogozi burayi n'utarahogoza turabimenya mwari mubizi ko basharinga mike aho ntuze kugira ikibazo urenzaho kuko nahita ndondosha detaye ugaba urambaje ati munyengabe sibiki ariko ndagira mbabwire ko agikomeje ya gahunda ya blessing iyi ni yancenoma ya za nkuru twagiye dukora n'ubundi aracyakomeje kumubera pare which is good ukigiye nanone ibikoresho uwitwa Shema atari bubikoreshe nanone abantu barajya kuri podcast kandi ni ibintu byiza twitereke mu ma studio ariko hari uwabitangiye mbere bamwita nde bwa mbere ni Bakiti muri iki kiragano cya vuba kitararenza ukwezi mu bantu bari successful muri podcast harimo umwana witwa Marayika bro hosting abaraperi badondosha barasina n'ibiki warabibonye up trend n'ibiki kumira noneho nge niboneye podcast y'uwitwa No Puja reka mene iri ku rundi rwego n'ama radio station izashimo ni nyeya iryamye itegereje kugira ngo bamene ama podcast agezweho twagiye tubona ibiragano ukabona hagezweho pranke ukabona hagezweho ibintu bijyanye n'igitsina ukabona hajeho nyine ngo operation ubu ni podcast tuyikore mvugane na manager wewe wataje wese usabwa ibikoresho usabwa platform no kuba washatse ahantu buhagaze imihanda yanyereye Chief Editor rero umunsigaye mfite manager ndanamusuhuje witwa nde yanambwe kazanya na Chicago ndabyanze ibyo bintu ndabyanze udatekereza ye baba we nimba indege yakugeza Vancouver adafite tike none ndabyanze yego duhostinge blessing igihugu tugenane n'imirongo migari dukine showbiz kandi nidukomeretse twinjire mu buhanuzi
Jara akira telefone y'umukada kugira ngo abantu bongere bibuke ibijyanye n'amakuru twagiye tuvuga kandi nanone nibwo twari turi mu nambwira ati tunyaruke turebe kari akamace ka Chelsea na Seno ariko tutaranakareba Man City merewe nabi twabitangiriyeho na Rayon Sport iri gucimaka na APR byabaye confirmed ubuyobozi bushya amaraso mashya APR ubu iri kugenda nayikorana n'itangazamakuru nyuma y'uko Rayon babonye ko yabakubise icy'umutwe kugira ngo batangire ba pro yego ugiye mu kindi cyumba ntashaka gezaho cyumba cya siporo tuzakijyaho ukwacyo nagira ngo ibisinzabizemo mu yindi nkuru ngiye mbumvisha ibintu nahanuye gato mu masegonda tubiveho tubiveho dusozanye ubwo ni nabyo dusorezaho mbabarira umfashe rero kuko aya magambo niwe watumye dukorana iki kiganiro ubwo nyine guhera kuri no munota uyu munota se tutabanje kubasobanurira sobanura ikiganiro kiravuga ngo umukada ari kuyu muriro yego Risa Mukarenzi Taifa Anta Christelle Haji ndetse na chairman ikiganiro kimaze igihe kingana gute kimaze amezi 2 urwo ni rwo rwego rero rwa analize tudondoshaha ibyo nibyo tuba twifuza shyira kuri mikoro yego volume Nyamugabo dore ko haje minister mushya haje umuyobozi wa RGB mushya yenda bazana bafasha ariko Jara shyira mu bwenge bwawe Imana yaduhaye amatarano atandukanye hano kwisi icyo Jara ashoboye sicyo Kasepiza ashoboye niko bimeze niko ntago Imana yaduhaye ubushobozi bumwe bushushanyije iyi Rayon igize abayobozi beza bakirinda amashyamba bakirinda amashyari barangiza tukabona yenda muri karite za president retired Jean Fidel captain retired captain Jean Fidel wa Yezu abaye nk'umuyobozi w'icyubahiro cyangwa ayoboye company hejuru iyo esprit ya leadership arayumva arayizi yarabitweretse ugasanga president nka Muvunyi baraje baramubwira ati ibikombe twatwaye uhari uyoboye uzu uburyo president abana n'abakinnyi uzu imiyoborere uzu uburyo uzu kubana n'abanyamakuru zitangazamakuru ngwino utubere president noneho w'ikipe nka Rayon Sport FC kabisa akaba ari cyo ashinzwe bakavuga ati wa mugabo witwa Sadate w'intyoza uvuga imbere y'abayobozi uvugira urubyiruko wijandika uvugira kampani nka za MUKADA ujya mu maproje ateye ubwoba ngwino uvugire Rayon tureka ababana ngo ngabo Robeni ngo nkuru nziza dukeneye abagabo bibihanyanswa garukirizaho byari iyo nkuru imaze igihe kingana iki amezi 2 bisobanuye ngo ubu n'ubuhanuzi twakoze kuri Rayon none se buri kugenda busohora ibi ni bya byifuzo byiza twagiye twifuza ariko nanone ngira ngo ubu butumwa ubunjyanire ubumerereze Robeni mubwire abererekera umuvugizi mwiza witwa Sadate yego dukeneye babaga oya atari ukuvuga ko atabikora neza Sadate ntiyakubwiye ko atiteguye kugaruka umvaye biriya baburetse ijwi ahubwo baba bisebya iyo ntakinijwi ariko noneho kubera Rayon yari igeze ahantu habi ikeneye ko abantu bayibakinga yagombaga kwifashisha aba bagabo kandi Munyakazi ntago agomba kujya kure yaba bagabo bandi bamuvunyi agomba kuba ari hafi agacungira hafi ubu suyuse we wajyaga avuga ibintu by'amashyamba n'ibiki avuga uburyo bibareyo ntago ari we wabivugaga ibyo byose biri ku musozi ngansomera iyi statement nimba uri kuvuga ngo iki dufite umugambi wo gukora Rayon Sport uwo ni Munyakazi Sadate dufite umugambi wo gukora Rayon Sport ya yindi abantu bari bazi muri buka dutwara igikombe ku bwa president Paul Muvunyi mwabona ukuntu twamanukaga imisozi tukazamuka iyindi turi gushaka uburyo ibyo byishimo byagaruka umuntu wavuze ngo nta mwanya afite ngo gukorera Rayon ngo wo kuba president muri Rayon yegerewe araganirizwa n'abandi ba president barababwira ngo mushyire hamwe mutahiriza umugozi umwe ariko mu mezi 2 umukada yaje hano aravuga ngo byasabite haje kampani ikayoborwa n'uyu ufite izi karite president uraho usanzwe wa ekipa Kabuye dore ko nibi bari kwirata bigamba by'ibikombe babiheruka ku bwa Muvunyi hakaza umuntu w'umuvugizi uri bumenye iyo public relation no muri media n'ibiki byose ariko w'umugabo atari aba bana bagenda bagase
gusebya ngo dore ngo abakinnyi ba APR ngo inka zasuye izindi ntabwo ari abo bavugizi dukeneye ninde se uzabakumira atari njye mana yanjye ubu n'ubuhanuzi nagiye mbibutse mbere yuko nza nkamena muri siporo sinashaka ko tuzabibangikanya naje muri siporo yego mukada ariko sura wasobanukiye uburyo umwana w'umwangavu nyine buri kugenda abantu bamurabiriza indimi nabona abajeni iyo bari kubona nk'abagabo wasobanukiwe